Nongeho gusuhuza ngo hanikaze uwo kurikije nkizame Bre TV muri kano kanya nizere kwa huri na gahunda urimo ziri kugenda neza. Nkuko mumaze kwimenyera rero ni muri ya gahunda yo kugura no kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu aha kubera umuranga mwiza mu gifite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha kimwe muri ibi. Uyu munsi rero tukubereye mu kareka gasabo umurenge wa Kimironko akagari ko nakakebagabaga aho tuje gushyira ku isoko iyi nzu tugiye kubereka ni inzu iri muri karitsiye nziza nk'uko nawe uri kubikurikirana ikaba iri mu kibanza kinini ahangaha nk'uko mwari kubikurikirana turi mu busitani ahantu heza ni inzu yubatswe n'ibikoresho byiza kandi biramba inzu bakishije amatafari ahiye noneho korotire yo yubakishije amatafari ya rudibo n'ahantu heza kuri wowe urufite gahunda cyangwa se kuri wowe urufite inzozi zo kuzubaka etage iyi ngiyo ndagushimiye kuko ni inzu nziza ikaba ari inzu ikubereye uraduhamaga kuri 0788 50 44 15. Inzu rero ni iyi ngiyi niyo nakubwiraga ifite ibyumba bine salo ebyiri kwizine imwe stoke dushe na toilette eshanu mi imbere mu nzu n'ahantu heza rero nk'uko nawe uri kubikurikirana kuri wowe ufite gahunda yo kugura inzu iyi ngiyo ntigucike kuko ni inzu nziza ikaba ari inzu ikwiriye umusirimu nkawe uraduhamagara kuri 0788 50 44 15 kuri wowe rero uje kuri nkizame Bre TV ari ubwa mbere ukaba wishimiye ibyo dukora ntutambuke udakoze subscribe ni kuri iryo jambo ry'umutuku riri munsi y'ivideo ukandiho hanyuma unyeganyeze n'inzogera kugira ngo ujye ubu wa mbere mu kubona ibice tugufitiye tukimara kubishyiraho ahangaha tugeze rero ni kuri bariko yo kuri salo n'inzu iteguye neza nk'uko nawe uri kubikurikirana noneho parafo irimo ni iyi ngiyi aha turi nkibutse ko tukiri kuri bariko yo kuri salo noneho imiryango ikinze inzu ubona ko ni imiryango myiza n'inzugi nziza zikoze mu mbaho zitwa muvura akaba ari urubaho rwiza kandi akaba ari n'urubaho rukomera ni karibu rero twereke ubwiza bwa salo y'iyi nzu ubona ko ni salo nini isanzuye ikaba ari inzu yubatse neza n'ibikoresho byiza kandi biramba nk'uko uri gukomeza kugenda ubikurikirana parafo irimo niyi ni inzu nziza inzu yatekerejweho mbere yo kubakwa niyo mpamvu ureba ari inzu isobanutse kuri wowe urufite gahunda yo kubaka inzu muri uyu mwaka nta mpamvu yo kugorwa ujya kugura ikibanza noneho ngube wajya muri stress zijyanye no kubaka kandi warubonye inzu nziza inzu ikubereye inzu uzishimira guturamo wowe n'umuryango wawe kuri wowe rero uje kuri nkizame Bre TV ari ubwa mbere ukaba wishimiye ibyo dukora n'utambuke udakoze subscribe ni kuri iryo jambo ry'umutuku iri munsi y'iyi video ukandiho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo ujye ubu wa mbere mu kubonesha tugufitiye tukimara kubishyiraho iyi nzu rero iri kugurishwa miliyoni 226,000 z'amafaranga y'u Rwanda ntabwo ari amazu yonyine tubagira ko tubagira ibibanza byo kubakamo amazu yo guturamo tukakugirira amasambu aho ni ku bantu bafite umushinga ujyanye n'ubuhinzi n'ubworozi mu mpande zitandukanye z'iki gihugu cy'u Rwanda mu turere twunganira umujyi wa Kigali no mu nkengero aho hose tuba tugiye duhari ku bwawe dukomeje imbere rero turasanga hagenewe gufatirwa amafunguro muri saramanje urabona ko umwanya wagenewe aho gufatira amafunguro ubona ko nawo wisanzuye n'ahantu heza kabisa kuri wowe urufite gahunda yo kugura inzu noneho inzu igeretse iyiyo rwose igucitse waba uhombye abanyarwanda baca umugani ngo waba unyazwe zigahera uko ni ukuri utaguze iyi nzu
kandi urufite gahunda yo kugura inzu rwose waba uhombye. Dukomeje imbere rero turasanga ahagenewe gufatirwa amafunguro muri saramanje nako ahagenewe gutegurirwa amafunguro mu gikoni cy'imbere mu nzu n'ahantu heza rero nk'uko uri kubikurikirana n'inzu iteguye neza nk'uko nawe uri kubikurikirana urabona buri kimwe cyose wagenderaho kugira ngo ibe ari inzu wakwishimira guturamo irabyujuje n'ahantu heza hayisanzuye. Ahangaha turacyari mu gikoni cy'imbere mu nzu nk'uko nawe uri kubikurikirana aho kogereza ibyombo mu gihe uri gukora amasuku y'ibikoresho byo mu gikoni. Ahangaha urabona n'ahangaha aho kubika haba hejuru harahari, haba hagana munsi hasi harahari. Beg nyamuneka aya mahirwe ntagucike, aho ni kuri wowe ufite gahunda yo kugura inzu, iyi nzu ndayigushimiye. Uyu muryango rero nujya muri stoke ya kwizini aho kubika amafunguro akenerwa mu gikoni. Inzu iteguye neza rero nk'uko uri kubikurikirana. Inzugi zikinze, iyi nzu zose zikoze mu mbaho zitwa muvura. Aha niho muri stoke nk'uko uri kubikurikirana muri aya mashusho. Kuri wowe rero uje kuri Nkeza Meble TV ari ubwa mbere ukawishimiye ibyo dukora, ntutambuke udakoze subscribe. Ni kuri iryo jambo ry'umutuku riri munsi y'ivideo ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo ujye uba uwa mbere mu kubona ibice tugufitiye tukimara kubishyiraho. Tugiye kubereka chambre principale y'inzu kuko iri hejuru, izi ni esikariye zamuka zijya mu byumba biri hejuru. Hariho dusanga ibyumba bitatu, twasanga salo ya kabiri n'ahantu heza nk'uko nawe uri kubikurikirana. Mwibutse ko iyi nzu iri mu karere ka Gasabo, murenge wa Kimironko, akagari ko na Kakibagabaga, muri karitsiye nziza, karitsiye isobanutse, karitsiye buri wese yakwishimira guturamo. Tukigera ahagana hejuru tuzahita duhingukira kuri salo yo hejuru ya kabiri. Iyi salo ushobora kuyigira iy'abana noneho mu gihe ufite abashyitsi abana bagakoresha iyi ngiyi cyangwa se mu masaha nimugoroba mu gihe abana bari kwiga bagakoresha iyi ngiyi bityo gahunda yose ikabasha kugenda neza. Ni ahantu heza kabisa. Parafo irimo ni iyi nk'uko uri kubikurikirana muri aya mashusho. Kuri wowe uje kuri Nkeza Meble TV ari ubwa mbere ukawishimiye ibyo dukora, nyamuneka kugira ngo ujye mu muryango mugari wa Nkeza Meble TV ntutambuke udakoze subscribe. Ni kuri iryo jambo ry'umutuku riri munsi y'ivideo ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo ujye uba uwa mbere mu kubona ibice tugufitiye tukimara kubishyiraho. Iki rero ni icyumba kimwe cya mbere mu biri hejuru kuko hejuru hari ibyumba bitatu, hasi hakaba kimwe, bikaba bine. Iyi nzu ikagira ibyumba bine nyine nk'uko nari kubikubwira, ikagira salo ebyiri, ikagira kwizine y'imbere mu nzu imwe, noneho buri cyumba kigiye kirimo garderobe zo kubika imyenda, noneho buri cyumba kigiye gifite dushe na toilette yacyo. Umva rero ni inzu iteguye neza kuri washahaga inzu nziza waturamo rwose. Iyo ntegucike kuko iri mu nzu zubatse neza n'ibikoresho byiza biri class, ikaba ari inzu uzishimira guturamo wowe n'umuryango wawe. Iyi nzu rero iri kugurishwa miliyoni 260,000 z'amafaranga y'u Rwanda.
nimero iduhuza wareba munsi y'ivideo urayisangaho. Ubundi niteguye ko ugiye kumpamagara ukambaza ahiri kugira ngo mbashe kuba nakujyanayo nawe. Ibyo ubonye cyangwa ibirenze ibyo ubonye muri iyi video nawe ubyirebere. Iyi ni dushe na toilette y'icyumba. Nkubutse ko buri cyumba kigiye gifite dushe na toilette yacyo, noneho ndetse na garderobe zo kubika imyenda. Inzu rero iragurishwa miliyoni 260,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Ntabwo ari amazu yonyine tubagirira, uko tubagirira ibibanza aho ni ku bantu bashaka kubaka amazu yo guturamo, tukabagirira amasambu aho ni ku bantu bafite umushinga ujyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, tukabagirira amasambu agiye ari ahantu heza kandi akora ku mazi aho ni ku bantu bafite umushinga ujyanye n'amahoteli n'ubukerarugendo, kuko izo mpande zose tuba tugiye duhari ku bwawe. Nyamuneka kuri wuje kuri Ngeza Nembure TV ari ubwa mbere, ukaba wishimiye ibyo dukora n'utambuka kudakoze subscribe, ni kuri iryo jambo ry'umutuku riri munsi y'iyi video ukandiho, unyeganyeze n'inzogera kugira ngo ujye ube uwa mbere mu kubona ibishya tugufitiye tukimara kubishyiraho. Iyi shambure rero ariyo ya mbere iri hejuru ifite na bariko, ubona ko ushobora kwitiraho n'ubundi intebe zagenewe aha ngaha kuri bariko n'ubundi mu gihe hari ibyo uri gukora cyangwa se ukeneye no kuruhuka, urumva ko ni ahantu heza wicara unaniwe ugasubirana mbega ubuyanja, akagarura ubuyanja, bityo ugakomeza gutekereza neza n'imiryango, gutekereza n'indi mishinga yateza imbere umuryango. Aba rero ni bamwe mu baturanyi bawe mu gihe waba uri kuri bariko, noneho rwose urabona ko ni inzu nziza ahantu heza, noneho ubureba no mu gikari, ureba no mu gikari, urabona ko mu gikari ahangaha uri kubona ni igikoni cyo mu gikari cyo hanze, hejuru hari tanka igufata amazi, noneho hari inzu y'umukozi, hari aho kogereza, mbega buri kimwe cyose wagendera kugira ngo ibe ari inzu wakwishimira guturamo irabyujuje. Ahantu heza nk'uko nawe ukomeje kugenda bikurikirana. Ni karibu rero twereke icyumba cya kabiri aho ni ku byumba biri hejuru, nubatse ko iyi nzu igeretse rimwe. Iyi shambure ngiye kukwereka rero ikaba ari nayo shambure ihagarariye ibindi byumba, niyo shambure principale. Ni shambure nini isanzuye, ishambure nini kabisa. Urabona ko ni ahantu hanini hisanzuye nk'uko uri kubikurikirana. Aya ni amarangi asize iyi nzu. Nkwibutse ko iyi nzu yubakishije amatafari ahiye yose, noneho korotire yo ikaba yubakishije amatafari ya ruriba. Urumva rero ni inzu yubatswe n'ibikoresho byiza kandi biramba. Mwibutse ko tukiri muri chambre principale, wane chambre nini isanzuye, noneho parafo irimo niyi. Ni inzu yitondewe, yubakwa n'ibikoresho byiza kandi biramba nk'uko uri gukomeza kugenda ukurikirana. Noneho aha iyi ni garderobe ya chambre principale yo kubikamo imyenda, ni ahantu heza nk'uko uri kubikurikirana. Washaka inzu nziza waturamo, iyi rwose ntigucike. Iherereye mu karere ka Gasabo, umurenge wa Kimironko, ahazwi nka Kibagabaga, muri karitsiye nziza, karitsiye isobanutse. Ni karibu rero twereke dushe na toilette by'iyi shambure principale. Urabona ko twahageze. Aha ni dushe na toilette bya shambure principale. Iyi ni dushe nk'uko uri kubikurikirana. Ni ahantu heza, ni inzu iteguye neza
ikaba ari inzu ikwiriye umusirimu nkawe. Dore inzu hano kuri wowe, ufite gahunda yo kubaka inzu muri uyu mwaka, nta mpamvu yo kugorwa ujya kugura ikibanza ujyana muri stress zo kubaka, kandi wari ugize umugisha wo kubona inzu iri mu nzozi zawe. Aha rwose ni inzu iteguye neza nk'uko uri kubikurikirana. Ubona aho gukarabira uvuye mu bwiherero, noneho gahunda yawe yose ikagenda neza. Ahantu heza kabisa. Mwibutse ko iyi nzu iri kugurishwa miliyoni 260,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Uraduhamagara kuri 0788054415. Tukiva rero muri Chambre Principale, iyi ni Pariko, n'ubundi yo kuri Chambre Principale. Iyi Chambre Principale ifite Pariko ebyiri. Iyi niyo ya mbere turiho, iya kabiri nayo irahagana hirya, ndaje ndayikwereka mu kanya. Uri rero kuri Bariko yo kuri Chambre Principale, urabona ko ureba mu busitani muri parikingi, noneho n'abaturanyi bawe urabona ko ubareba. Ikindi, iyi nzu ifite view y'umurenge wa Kinyinya, Kinyinya nyirizina. Ubona ko rwose ni ahantu heza, ni ahantu hasobanutse, ikaba ari inzu ikwiriye umusirimu nkawe. Ni ahantu heza kabisa kabisa. Dore inzu hano, wowe wari ufite gahunda yo kugura inzu, inzu ya etaje, iyi rwose ntigucike. Iyi rero ni Bariko ya kabiri, n'ubundi yo kurisha muri Principale. Urabona ko ni ahantu heza, ubundi wahatera intebe zagenewe aha ngaha. Mu gihe utarajya kuryama cyangwa se unabyutse, ukahatera ukaza ukahicara ukaruhukira, utekereza n'imitekerezo byateza imbere umuryango wawe n'igihugu muri rusange. Ubundi gahunda yose igakomeza kugenda neza, ubuzima bugakomeza. Dusohotse rero inyuma mu gikari, nanjye kukwereka ubwiza bwaho kugira ngo nawe ubashe kuhareba. Urabona ko ni inzu iteguye neza nk'uko uri kubikurikirana. Iyi ni Bariko rero y'inyuma mu gikari, uturuka ahagenewe igikoni cy'imbere mu nzu. Hejuru iriya ni Bariko n'ubundi icyumba cyo hejuru. Ni ahantu heza nk'uko uri kubikurikirana. Aha rero naho kogereza mu gikari, noneho niho dusanga inzu y'umukozi. Tukahasanga igikoni cyo hanze. Ni inzu iteguye neza nayo nk'uko uri kubikurikirana. Twibutse ko iyi nzu iri kugurishwa miliyoni 260,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Aha ngaha naho kwanika imyenda mu gihe waba wagize cyangwa wakoze amasuku ajyanye no gufura. Ubona ko rwose ni inzu isobanutse, ni inzu nziza, ni inzu yubakitse, ikaba ari inzu uzishimira guturamo wowe n'umuryango wawe. Kuri wowe rero uje kuri Nkizame TV ari ubwa mbere, ukaba wishimiye ibyo dukora, ntutambuke udakoze subscribe. Ni kuri iryo jambo ry'umutuku riri munsi y'iyi video, ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo ujye ube uwa mbere mu kubona ibishya tugufitiye tukimara kubishyiraho. Nawe wamaze kuyikora, aya mahirwe ntukayihererane, ugerageza kuyasangiza abandi
ubashayaringa iyi link kugira ngo nabamenye ibikorerwa muri Nkiza Meble mukadukurikirana kuri Nkiza Meble TV. Nkiza Meble TV ikaba ari ishakiro ry'imitungo igurwa n'igurishwa mu murwa mukuru w'u Rwanda Kigali no mu turere twunganira mujyi wa Kigali no mu ntara zose z'iki gihugu cy'u Rwanda, amajyepfo, amajyaruguru, burasirazuba n'iburengerazuba. Hana ko rwose ni ahantu heza hasobanutse, ahantu akuri umusirimu nkawe. Ikindi urabona ko iri ku muhanda wa kaburimbo, akaba ari ahantu heza, ahantu hagendeka. Ubundi duhamagare tukwereke aho uyu mutungo uherereye, ubundi wihahire. Murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza.